Ni umwanya wo gutangira icyigisho ingingo y'uyu munsi. Turi kumwe na Muzehe ugiye kukituyoboramo. Reka tumuhe umwanya hanyuma atangire. Murakoze cyane, ni karibu. Turacyari ku cyigisho cyacu cya karindwi. Nk'uko tubona icyo kwibukwa muri Mariko 8:34, aravuga ati, hamagara abantu n'abigishwa be, arababwira ati, umuntu nashaka kunkurikira niyiyange, yikorere umusaraba we, ankurikire. Aya magambo tumaze iminsi bayadusobanurira. None tugeze ku cyigisho cya karindwi kuwa gatanu, avuga ngo umuntu muzima muri Gehinomu. Ikibazo kirabaza ngo ni iki gihuza inyigisho za Yesu n'uyu murongo? Muri iki cyigisho tugiye kurebera hamwe ukuntu Yesu ahana abantu kutayobya abandi. Mbese Yesu kuki ahana abantu kutayobya abantu? Abayobozi b'itorero, abantu twese twamenye Yesu Kristo umukiza wacu, kandi turashaka kuzibera iwacu mu ijuru. Niba tuyobya abakiri bato, niba tuyobya abakristo bashya, niba natwe ubwacu tuyobya bagenzi bacu, ingaruka tuzayibona. Umuntu uyobya undi akamukura mu nzira itunganye ijya mu ijuru, uwo muntu akwiye guterwa umugongo. Tugiye gusoma muri Mariko 9:42, tugeze 50, maze niturarangiza tuhaganire. Umuntu wese uzashuka umwe muri aba bato banyizera akamukurikira, ibyiza ni uko yahambirirwa urusyo mu ijosi akarohwa mu nyanja. Umuntu wese uzashuka umwe muri aba bato banyizera akamugusha, ibyiza ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi akajugunywa mu nyanja. Murumva nawe namwe iki kintu gikomeye cyo gushuka, uko dushuka bagenzi bacu. Umuntu ushuka umwe muri abana bato bagize, abana barashukika, umushutsi wawe ukoze nabi akava mu byizere. Ukuboko kwawe ni kugucumuza uguce, ibyiza ni uko wakwinjira mu bugingo usigaranye ukuboko kumwe, biruta ko wajya muri Gehinomu y'umuriro utazima ufite amaboko yombi, aho urunyo rwabo rudapfa kandi n'umuriro muzima. N'ikirenge cyawe nikigucumuza ugice, ibyiza ni uko wajya kwinjira mu bugingo usigaranye ikirenge kimwe. Ahangaha murumva guca urugingo. Ikintu cyose cyagushuka ikirenge cyawe, icyo ari cyo cyose kigusha umuntu kikamuvana mu nzira, cyazatuma kituvuza ubwami bw'Imana, tugitera umugongo. Kuvuga yuko ikintu cyose ari inshuti yawe igukurura ikujyana mu bidatunganye, ari umuvandimwe wawe igukurura ikujyana mu bidatunganye, umutera umugongo. Kuko nako umuntu wese ukurikira gukora icyaha, n'ikirenge cyawe nikigucumuza ugice, ibyiza ni uko wakwinjira mu bugingo usigaranye ikirenge kimwe,
birutse ko wajugunywa muri gehinomu ufite ibirenge byombi, aho urunyo rwabo rudapfa kandi n'umuriro ntuzime. N'ijisho ryawe nirigucumuza urinogore, ibyiza ni uko wakwinjira mu bwami bw'Imana usigaranye ijisho rimwe, biruta ko wajugunywa muri gehinomu ufite amaraso yombi, aho urunyo rwabo rudapfa kandi n'umuriro ntuzime. Kandi umuntu wese azasabwa n'umuriro nk'uko umunyu usaba ibyo kurya. Umunyu ni mwiza, ariko umunyu iyo ukabutse mwawuryohesha iki? Mwebwe mugira umunyu mu mitima yanyu kandi mubane amahoro. Aha ngaha hamaze kudusobanurira rwose, haraduhebeje. Ibyo bintu byose uko byakabaye bidushuka tubyange. Twamaze kumenya Kristo, twamaze kumenya icyiza n'ikibi, none rero mu ruhande rwacu tumenye ko umunyu uryoshya ibyo kurya, ariko uyu munyu iyo ukawutse wawuryohesha. Ayo magambo turayumya, dukurikirane ubusobanuro bwayo, turebe umunyu icyo usobanura n'umuriro icyo usobanura. Tuzi ko umunyu uryoshya ibyo kurya, tuzi ko umuriro utwika. Hano tuhabonye gehinomu, tuhabonye n'ubwami bw'Imana, kandi tuhabonye n'abazinjira mu bwami bw'Imana. Noneho Bibiliya iranaduhebeje rwose, itweretse yuko icyo ari cyo cyose cyatuvutsa ubwami bw'Imana. Tugice, niba ari ukuboko, niba ari amaso, ibintu byose bituruka mu mutima. Ni ukuvuga ibiturutse mu mitima yacu bituvana ku Mana, bitujyana ku ruhande, bitujya kudufatanya na Satani. Ibyatuma tujya mu muriro wa gehinomu tubitere umugongo. Reka dusubire mu busobanuro. Ku ikubitiro ry'iryo somo, bisa naho ari ihuriro ry'inyigisho za Yesu zihurije hamwe mu buryo budafite injyana cyangwa impamvu. Nyamara iyo usesenguye neza, ubona ko buri nyigisho yose yageze ku ntego yayo, ifite icyita rusange cyihuza n'iyayibanjirije. Isomo ryibanda ku bintu bitatu by'ingenzi bituma ibibwirizwa rigera ku ntego yaryo: igitera gucumura, umuriro n'umunyu. Hano tuhabona ibintu bitatu bigereranya igitera gucumura. Igitera gucumura ni ikintu kibi. Icyaha ni ikintu cyo kwanga urunuka, kuko kizatwitsa ubwami bw'Imana. Umuriro wa gehinomu uzatwika inkozi z'ibibi. Umunyu ni abantu bazahabwa ikamba ry'ubugingo, kandi umunyu iyo ukawutse ntacyo ukimaze. Ntabwo dukwiriye kubika yuke, ahubwo dukwiriye kuba abantu bera b'Imana, bakunda Imana, kuko aricyo twahamagariwe. Inyigisho ya mbere ni irebana n'abana bato, bisobanuye abizera bashya. Abigisha n'abayobozi bahabwa inshingano n'ubwami bw'Imana bwo kwita ku bizera bahindutse vuba. Abizera bahindutse vuba aha ngaha, pasitori yabidusobanuriye yuko iyo ugiye kubigisha ugatangirira ku nyamaswa, ku byigisho bikomeye bikakaye, ntabwo baba bacyumvise icyaha kubigisha. Ariko iyo basobanurira ubwami bw'Imana ko buzagirwamo n'intwarane n'abitonda n'abonye Imana n'abakunda bagenzi babo n'abicisha bugufi, wabona mugashyikirana. By'umwihariko nk'uko byari bimeze mu gihe cya kera cyo mu isezerano rya kera, bitaga ku banyantege nke kurusha abandi. Nk'uko mu muryango mugari w'abakera bitaga ku bapfakazi n'imfubyi n'abasuhubyi. Aha ngaha tugaragariza
ibihe bya kera umuhanuzi mu babayeho kera ko bita ku basuhuke ku mfubyi ku bapfakazi bakabagirira neza bakabohora ku ngoyi. Yesu yabivuze mu mvugo ikakaye avuga yuko ibyaba byiza ari ukujugunywa imuhengeri mu nyanja aho kugira ngo ube watuma umwe mu boroheje akora icyaha. Nk'uko urumva Yesu ni we ubivuga, umuntu woshya umuntu woroheje akwiriye kujugunywa mu muhengeri w'inyanja aho kugira ngo agume aho ngaho abuze abantu uburyo abavuze ubwami bw'Imana. Ijambo ry'ingenzi gutuma umuntu akora icyaha riganisha ku nyigisho iri muri iri somo. Hari amagambo y'inshoberamahanga abiri umusomyi yahuye nayo. Irya mbere, mbese koko Yesu yigishaga abantu ababwira guca amaguru n'amaboko byabo cyangwa kunogoramo amaso? Irya kabiri, mbega yigishaga iby'umuriro utazima? Igisubizo kuri iki kibazo cya mbere ni oya. Yesu ntiyigishaga ibyo guca abantu zimwe mu ngingo zabo z'umubiri byari bitemeye mu muco wa Kiyahudi. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya 12 umurongo wa mbere no mu cya mbere cy'abami igice cya 27 umurongo wa 28, Uwiteka Imana akoresha igereranywa mu buryo bwo kumvikanisha ingingo ye. Niba kuri urugingo runaka rw'umubiri kwa ukuboko cyangwa ukuguru cyangwa ijisho ari ikintu gikomeye, byaba biteje akaga kangana iki kuba umukristo yakora icyaha? Ni ukuvuga ko twebwe abakristo, abantu tuvuga ko turi abana b'Imana, umuntu akagushuka akagukoresha icyaha biteje akaga cyane, ukabyemera kandi uzi neza yuko icyaha kizavuza abantu ubwami bw'Imana? Ntabwo Yesu yigeze guca ukuboko n'amaguru, ahubwo yatanga ikigereranyo cy'uko ari ikintu gikomeye kugira ngo umuntu acike akaguru abitewe no gukora icyaha, kandi azi neza ko icyaha kiza n'urupfu, azi neza ko icyaha kizatuvutsa ubwami bw'Imana, azi neza ko icyaha ari kibi. Ikibazo cya kabiri nacyo cyahawe igisubizo cya oya. Yesu ntabwo yigishaga iby'umuriro utazima, tubibwirwa n'iki? Bwa mbere, isomo ririmo ibintu bimeze nk'ibisekeje. Tekereza abantu binjira mu murwa wo mu ijuru bafite ijisho rimwe cyangwa ukuguru kumwe cyangwa ukuboko kumwe. Noneho tekereza abantu bafite ibyo byose bakajya Gehinomu, mbese ibyo ntibyaba bihabanye? Umuntu ufite ingingo zose akajya Gehinomu bisa n'ibishekeje? Ibintu nk'ibyo bituma umuntu abifata nk'ayo Yesu yasobanuraga iyo urugingo ukoresheje igereranya. Icyaha kigomba gufatwa mu buryo nta kujenjeka kubayeho, ku buryo aho kugikora byarutswa no gutakaza urugingo rumwe kwaba ukuboko cyangwa ukuguru cyangwa ijisho. Ntabwo tugomba kujenjekera icyaha cyangwa akaha, ahubwo tugomba kurwanya icyaha byimazeyo, kuko icyaha nk'uko Yesu yabigereranije yuko byarutwa no gucirwa ukuboko cyangwa ukuguru cyangwa kunogorwamo amaso. Icyaha ni ikintu dukwiriye kugendera kure, kuko icyaha ari kibi.
Yesu yagaragarije abantu ko icyaha ari ikintu gikwiye kurwanywa, abantu bakakirwanya bivuye inyuma. Kuvuga ko Gehinomu ari iteka ryose, ingaruka zayo nazo zigomba kuba iz'iteka ryose, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Abarimbuka ntabwo bajya mu muriro utazima, ahubwo barimbuka by'iteka ryose. Hari itandukaniro nini cyane. Aha rero haraduhumuriza, aratwereka ko ubwo Imana itimanye umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Imana yatanze umwana wayo iramwigomwa kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Umwana w'Imana yaje kuducungura ibyaha byose twakoze, abishungu yacu. Ni ukuvuga rero ko ubwo Imana yatanze umwana wayo, natwe dukwiriye kuba mu ruhande rw'Imana n'umwana wayo, maze tukarwanya icyaha, tukanga icyaha. Hariya kuwa nyuma w'isabato hari ibindi byo kwiga no kuzirikana. Mbere y'icyubahiro habanza kwicisha bugufi kugira ngo umuntu ufite umwanya w'imbere mu bantu. Ijuru rihita nk'umukozi umeze nka Yohana Umubatiza wemera gufata umwanya uciye bugufi imbere y'Imana. Umwigishwa wa Yesu wese wemera nk'umwana muto niwe ushoboye kandi ukwiye mu murimo w'Imana. Twe kumera nk'abana bato ni Yesu yavuze, maze kandi tukicisha bugufi kugira ngo dushyikire ubwiza bw'Imana. Abamarayika bo mu ijuru bazakorana n'udaharanira kwikuza ahubwo agashaka gukiza imitima. Twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye, ntitwinezeze. Aho ni mu Roma 15:1. Umuntu wese wizera Kristo, naho kwizera kwe kwaba ari guke, intambwe ze zikaba zidakomeye nk'iz'umwana muto, ntabwo akwiye guhabwa agaciro kari hasi y'abandi. Icyo ari cyo cyose cyatuma tugira icyo turusha abandi, byaba se amashuri, uburebure, ingeso nziza, uburere bwa gikristo, uburambe mu idini, tugomba kumenya ko dufite umwenda abo bandi batagize amahirwe nk'ayacu, maze dukoresheje uburyo bushobotse bwose tukabagezaho ubutumwa bwiza. Niba dufite intege, dukwiriye gukomeza amaboko y'abacitse intege. Abana b'Imana bose bagomba guhora bicisha bugufi, bagira umwanya mu mutima wo guhitamo kuba abakozi b'Imana kandi abakozi beza, tukamera nk'uko Yohana Umubatiza yari ameze. Hari amagambo ushaka gusoresha hano hepfo, aravuga ngo hagati y'uburyo ab'isi babona gukomera k'umuntu n'uburyo Imana ibona, ni nka bande isi ifata nk'ibihangange mu gihe Imana yo atari kubibona? Ibiramamu ni bande Imana ifata nk'abantu bakomeye mu gihe ab'isi basuzugura ndetse bakabanenya? Ni mu buhe buryo iryo tandukaniro ritubwira uburyo ibitekerezo by'ab'isi bihabanye n'iby'Imana? Ni mu buhe buryo dushobora gufata icyaha
tutajenjetse niba Yesu ubwe yaravuze ko byaba byiza kugira urugingo rw'umubiri umuntu atakaza aho gukora icyaha. Ijambo nagira ngo risubize umuyobozi wa gahunda. Murakoze. Arakoze cyane muzehe, arakoze kuri iyi ngingo amaze kutuyoboramo. Ingingo nziza rwose nk'uko mumaze kubibona. Iyi ngingo nayo irakomeza irasubukura aho twari tugereje ejo. Mu ngingo y'ejo twasoje tubona uburyo Yesu aganira n'abigishwa be, yababwiye ibintu bitandukanye, bavugana ibyo kuba nk'umwana mutoya. Noneho Yohana aza guhindura ikiganiro. Yesu yari yarababajije ikibazo ati mwahoze muganira ku biki, aho baganiraga ku by'uzaba mukuru mu bwami bwo mu ijuru. Yesu ababwira yuko nibadahinduka ngo babe nk'abana batoya, bicishe bugufi nk'abana batoya, rwose batazabona, bazaba bato rwose mu bwami bwo mu ijuru. Yohana ahinduye ikiganiro aramubwira ati twabonye umuntu wirukana abadayimoni mu izina ryawe, kandi kubera yuko tutagendana, ni ukuvuga atari umwigishwa, ataba muri iri tsinda ry'abigishwa, ataba muri iri torero, turamubuza kuko atari mu. Yesu ati mwamuburije iki se? Utari umwanzi wacu, umuntu wigisha wirukana abadayimoni mu izina ryanjye, ntabwo aba ari umwanzi wacu rwose, ntabwo aba turwanya, ntabwo mwagombaga kumubuza. Aha rero niho Yesu yakomeje ikiganiro nanone ku murongo wa 42 twahereho, avuga ngo umuntu wese uzashuka umwe muri aba bato banyizera akamugusha. Ahangaha rero Yesu yahise akomerezaho aho yari agereje, akomoza kuri abo bantu nyine, abo bizera bashya batari mu itorero, ko umuntu wese uzagira uruhare mu kugwa kwabo, mu kuva mu byizerwa, mu kubitambika, akababera intambamyi, uwo nguwo rwose ko azahura n'ikibazo gikomeye cyane. Turakomeza nanone, dukomeza hepfo uko umurongo uvuga, ngongongo ibyiza ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi akarohwa mu nyanja, ibintu bikomeye cyane. Aha Yesu yavugaga ikintu cyose gishobora kuzana umuntu utera gutuma abantu badahuriza hamwe muri bene data, hakavamo kutumvikana mu itorero, umuntu akazanamo amacakubiri mu itorero, niwe Yesu yavugaga. Naho Pawulo nawe yaje avuga ku bantu bega basa naho bayobya abakristo bashya mu itorero, bakabashyira ikigusha imbere, kubera ko abizera bashya mu itorero bakeneye ko tubakirana urukundo, tukabitaho, tukabayobora. Iyo tugize imyitwarire rero ituma umuntu aza mu itorero agaza agacika intege, ibyo bintu rwose mu by'ukuri ni ibibazo bikomeye, ni ibibazo. Mbega tukabashyira ikigusha imbere, umuntu nguwo ngo igikwiriye ni uko nguwo nguwo ngo ibyiza ni uko yahambirwa urusyo mu ijosi akarohwa mu nyanja. Ese urusyo bavugaga ni uruhe? Urusyo rwavugwaga ahangaha ni ikibuye kinini bakoreshaga mbega mu gusya. Akenshi ngo wasangaga gikoreshwa n'indogobe niyakizengurutsaga mu gusya. Mbega muribuka cya urusyo bigeze guha Samusoni mu Bafilisitiya, akaba umusyi w'ingano w'Abafilisitiya. Ni ikibuye kinini cyane, bitandukanye n'urusyo rwo mu Rwanda bakoreshaga, cyangwa se abadamu bakoreshaga no muri Isiraheli mu gusya mbega ibinyampeke bikeya nk'amasaka n'ibindi. Cyabaga ari urusyo runini cyane, cyabaga ari ikibuye kinini, ubundi cyakururwaga n'ibimasa, cyangwa se kigakuruswa n'indogobe muri iyo gahunda yo gusya. Yesu rero ati igikwire ni uko umuntu nk'uwo rwose yahambirwaho urusyo, kandi yarangiza akajugunywa mu nyanja, ibintu bikomeye cyane. Aha rero Yesu yari arimo avuga iki? Ntabwo Yesu yari arimo yigisha yuko dukwiriye
guhana abantu bitwara nabi mu itorero dukoresheje amahane cyangwa se kubatera amabuye cyangwa se kubahambiraho urusyo nk'uko byanditse. Oya, Yesu ntabwo arimo kwigisha gukoresha amahane cyangwa se kugirira nabi, guhutaza abanyabyaha, ntabwo aricyo yigishaga. Ahubwo yari arimo atsindagira yuko ari ingenzi cyane kurinda abantu b'abanyantege nkeya nk'abana, kuko aravuze tutahinduka ngo abe nk'umwana mutoya, kuko abana batoya barahutwatazwaga n'abagore. Nayo mpamvu Yesu yakoresheje ruriya rugero, akazana umwana mutoya wari uri aho ngaho akamuhagarika hagati yabo, kuko abana ntibahabwaga agaciro, nta nubwo babarwaga bo n'abagore. Nisoma muri Bibiliya baravuga ngo Yesu yahagije abantu 500 atabarimo abagore n'abana, abana n'abagore ndetse n'abakene bari mu bantu mbega basaga naho ari abantu baboneranwa, bari vulnerable nk'uko babivuga mu ndimi z'amahanga. Yesu rero yari arimo avuga yuko bakwiriye kurindwa kugira ngo babashe kugerwaho kwibonera nabo imigisha yo kuba bigishwa ba Kristo mu butumwa bwiza, babashe gukurikirana ubutumwa bwiza batakwiriye guhezwa. Nicyo Yesu yashakaga kuvuga, kuko yari amaze kuvuga gutanga urugero rw'umwana mutoya kwicisha bugufi n'umwana mutoya, avuga nanone ibyo abizera bashya batari mu itorero bari babujijwe, uriya muntu wabujijwe ngo kubera ko adasanzwe mu itorero bakamubuza mbega kwirukana abadayimoni Yakobo na Yohana bakamubuza. Nuko rero tunguwo rwose, ibyiza ni uko yakurwaho. Ese gukurwaho ni ukuvuga iki kwavugwaga hariya? Ntabwo Yesu yari arimo avuga nk'uko byanditse gukurwaho, nk'uko byanditse ngo umuntu ngo ajugunywe mu muriro w'igihenomu. Umuriro w'igihenomu nawo muzehe yawuvuzeho mu cyigisho. Ijambo ry'ikigiriki ryakoreshejwe hariya bashaka kuvuga umuriro w'igihenomu ni ukuvuga ni ahantu hamenwaga ibishingwe, mu kimoteri cyamenwagamo ibishingwe hanze y'umujyi wa Yerusalemu mu kibaya cya Hinomu. Aho ngaho rero hahoraga iteka ryose hacumba umwotsi. Ku bw'ibyo rero, uwo mwotsi n'umuriro wahahoraga muri icyo kimoteri byari byarahawe izina, barahahimbye mbega ko ari umuriro w'iteka cyangwa se umuriro utazima cyangwa se igihano umuriro w'igihenomu, niko bahagereranyaga. Bari barahise igihenomu hariya mu kibaya cya Hinomu. Ubwo rero niho havanywe izina Gihenomu. Ariko bidashatse kuvuga yuko abanyabyaha hari ahantu bazahira bagahora bashya bakongorwa by'iteka ryose mu muriro utazima, nk'uriya muriro wo mu kibaya cya Hinomu, ahantu bamenaga ibishingwe hanze ya Yerusalemu. Aya ntabwo ariko bizagenda. Umuriro uzatwika abanyabyaha, ni umuriro uzakora akazi kawo ukarangira, uzabakongora igihano kirangire. Ntabwo Imana iteye gutyo rwose. Kandi nanone mu gusoza ku murongo wa 50 wa Mariko igice cya 9:42, nanone bavuze iby'umunyu. Reka tuwusorezeho nanone kumva icyo Yesu yashakaga kuvuga. Reka nongere mbasomere uwo murongo Mariko 9:50, haravuga ngo umunyu ni mwiza, ariko umunyu iyo ukayutse mwawuryohesha iki? Mwebwe mugira umunyu mu mutima wanyu, mu mitima yanyu, kandi mubane amahoro. Aha se kuki Yesu yavuze iby'umunyu? Aha ngaha Yesu yashakaga kuvuga iki? Ubundi umunyu wajyaga gukoreshwa mu bintu bibiri akenshi. Wakoreshwaga mu kurinda ibiryo, niba ari nk'inyama bashaka kubika iminsi bakazibika bakazisiga umunyu, bazirinda mbega kuba zakwangirika cyangwa se ibindi biribwa kuba byakwangirika. Ikindi cya kabiri wajya gukoreshwa nanone mu kuryoshya ibiryo. Umunyu wakoreshwaga mbega mu kurinda no gushyiraho ibikomere kugira ngo bitagira infection, nanone ugakoreshwa mu kuryoshya ibiryo. Umunyu rero udafite kuryoha kwawo cyangwa se urwunyunyu rwawo, icyo gihe ubuhindutse ububaye imfabusa, nta kindi wasangaga bawumena hanze mu nzira, nicyo bakoreshaga. Umunyu nukayuka uzasanga ngo ni ukumenwa hasi, abantu bakagenda bawukandagira wasangaga bawumena hasi.
kugira rero umunyu hariya cyangwa se kugira uburyohe bw'ubutumwa bwiza nicyo Yesu ahamagarira hariya muri ariya magambo yavugaga ni ukubana n'abantu amahoro nicyo Yesu yashakaga kuvuga ni ukwakira abantu bose abigishwa bose baje mu itorero tukabakira neza niba batari basanzwe turi kumwe ntitubahutaze nka kuriya bahutazaga bahutaje uriya muntu basanze yirukana abadayimoni mu izina rya Yesu bati wowe ntabwo uri mu itorero ryacu wende tugendana usanga baramwitambitse baramubuza bati ubu ni uburenganzira bwacu gusa wowe wabuvanye hehe ibyo rero ntabwo bikwiriye Yesu ntabwo yabyemeraga rwose reka dusoreze ahangaha noneho mbaho umwanya namwe mugira icyo muvuga murakoze cyane Imana ibaho umugisha kandi turacyashima muzehe watwigishije mu cyigisho watuyoboye mu cyigisho iyo abigishwa baza kugira uriya munyu Yesu yavugaga hariya ntabwo bari barageze kariya gatima kari hariha katumye bajya mu mpaka zo kwibaza ngo uzaba mukuru mu bwami bwa Yesu cyangwa se mu bwami bwo mu ijuru ninde iyo baza kugira uriya munyu wo kugira ubumwe wo kubana mu mahoro niyo mpamvu Yesu yababwiye ati mugire umunyu rwose Mbese murahari pastori arakaba ushaka kukubaza twebwe tutaturi inyanja menya bitoroshye kubyumva ariko mu buryo bufatika muri twebwe kuri izuba nta muntu wabonye umunyu wakayutse ese nta sodium mubi ikirimo ese nta cyangwa ushobora gushyira kuri menu ugira icyo wumva bivuga ngo ushobora no gushyira ikiro cyose mu byo kurya ntiyogira icyo bitwara ntawubonye ngo atubwire ngo aduhe ubuhamya bufatika umva nyanja yo genda yituriye n'ubundi ruhande rwayo rwose rwa Atlantika ariko icyo nzi cyo haba harimo urwunyunyu rwinshi amazi yayo aba arimo urwunyunyu pe uhita uwumva ariko uraza mu by'ukuri ugasanga biba byivanze n'umucanga yabyivanze n'umucanga aho abantu bagenda bakandagira kuri plage cyangwa se kuri beach ariko umunyu nyamunyu wo bamaze kujugunyaho sinjya nkubona kenshi ariko amazi iyo ndayabona ava mu nyanja ukuntu aza akamena ku mucanga hanze akaso aba harimo utuntu tumeze mbega nk'umunyu wa mugani ariko n'amazi ubwayo arimo urwunyunyu niyo mpamvu nta n'umuntu uyanywa hari yenda hano haba hari uwabonye uburyo baroba umunyu yatubwira ntabwo ari uko naba narabonye umunyu wakayutse utakiryoshye cyangwa se ngo mbe narabonye mu nyanja uko baroba umunyu bakawutandukanya n'umucanga ariko icyo ntekereza cyo kuri iki cyigisho nuko ibihe byinshi Yesu yavugiraga mu migani umukristo yari akwiye kuryohera abantu bose agacishirizwa bugufi imbere y'abandi bantu yishyire hejuru abantu bose bakamwisangamo akaryohera abantu bose ariko iyo umuntu yari umukristo igihe kikagera akava mu byizerwa arushaho kuba mubi agakora ibyaha n'abapagani batatinyuka gukora icyo gihe bamureberagaho urugero bumvaga ibyo avuga bamureberagaho icyitegererezo bahita bamutera umugongo ntihagire umuntu wongera kumubona kumuvugisha mbese ntiyongere kumva inama ze bakabona ko umwuka w'imana waba waramuvuyeho ntekereza ko igituma Yesu yaba yaravuze kuriya ari uko ubusanzwe umunyu uryoshye bitari biryoshye uwushyira mu biryo byari bidafite uburyohe bikazana uburyohe nk'uko umuntu iyo ari muri kristo Yesu azana uburyohe mu bo baturanye mu bo babana iyo avuyemo akaba aguye abo kujugunywa abantu bose bakaba bamukandagira batakimwuba
nk'icyubahiro bamuhaga, niko mbitekereza. Murakoze. Nibyo rwose. Eremani. Simeho, uraho. Twishimiye kongera kukumva. Urakoze. Eremani, nagira ngo mubwire ko Yesu yakoreshaga egizampure za hariya mu burasirazuba bwo hagati, kuko munyu niwe bakoreshaga. Niba rero ashaka kugira ngo akoreshe hano mu Rwanda umutobe bita butunda, Herimana urawuzi? Ashobora kuba wumva. Oya oya oya. Umutobe bita butunda ni umutobe, n'ibitoki benze bitarimo ntibashyiremo amazi bikaba umwikamire, ntihagire amazi namba. None uyu mutobe iyo ukomeje kuwusukamo amazi ugasukamo amazi ugasukamo amazi, bigeza aho ya utacyumva uburyohe bw'umutobe, ahubwo usanga ari ibintu bimeze nk'amaganura, wasukamo andi bikava mu maganura bikagenda bikaba amazi derere. None iyo aya mazi atinze kuko yamaze kwandura, aragenda agatonda imibu ikayatonda, ahubwo akaba yakwanduza. Nguwo umunyu Yesu yavugaga. Aho kugira ngo tugire uburyohe, ahubwo tukagenda tukaba imijago, tukabishya mu itorero cyangwa se n'abo tubana, n'abo tubana tukababera imijago, aho kugira ngo tubabere ibyo bari baguteze. Ahariye ndamwe muriba mu mujyi, ntimwigeze muvumba ibigage ngo babashyiremo imijago, babashyiremo amazi mu aho kugira ngo bumve ari ikigage kizima, usanga ni ibintu bitaroka. Umunyu Yesu yavugaga hari twawugereranya natwe iwacu mu Rwanda, hari kugira ngo ibintu byumvikane neza. Murakoze cyane Simeho, urakoze rwose kandi komera. Ninde watwunganira wundi? Dukomeze gusenga, kuko ejo mu gitondo ndaba ngiye mu ibagiro bajye kugorora amagufa yamenetse. Turakomeza tugusengere rwose, turakuzirikana rwose. Yesu azayobora operasiyo. Komera no kwihangana. Murakoze cyane. Reka dukwire kuba rero umunyu, ni ukuvuga muri iyi si. Yesu avuga ngo tube umunyu w'isi, tugomba ni ukuvuga guhindura icyanga cyangwa se uburyohe bw'isi ikagira mbega ukuntu iryohera cyangwa se iryoha. Niyo nshingano dufite abakristo, tugomba gutuma isi iba nziza, haba amahoro mu isi. Umukristo akwiye kuba ari umuntu uzana amahoro aho atuye no mu gace aherereyemo cyangwa se no mu gihugu cye, ayaharanira kandi agatuma abantu babaho bameze neza banezerewe. Murakoze cyane. Reka dushimire muzehe nanone kandi n'abo twabanye mwese mwakoze. Reka mu gusoza dusenge. Yes Herman, tutarasoza hari icyigisho gikomeye tugomba gukuramo tutavuzeho gato. Kumva ngo ni gute uyu muntu ari gukiza abantu kandi ari twe twakagombye kubikora, biturarikire kumva ngo hari igihe twishyiramo ko ari twe dufite ukuri, ko ari twe turi mu nzira, ukumva ko abandi abantu bose nabipana bafite imico itandukanye, ariko bose na turabageze bajya mu ijuru, bivuga ngo duha agaciro n'abandi. Uriya musore atubere urugero rukomeye. Murakoze.
yego rwose mwitor Yesu afite abantu mu matorero yose bakunda Imana by'ukuri ariko batari mu mukumbi wacu batari no mu itorero ryacu abo ngabo bakeneye dukeneye kubakira neza ntitubahutaze abizera bashya tukabazana mu itorero bakagira n'ibyo bamenya ariko ho kubahutaza rwose cyangwa se tukabona nk'abapagani cyangwa se nk'abazarimbuka kuko kuva kera no muri Isiraheli muribuka na Yetiro Abisiraheli babanje kusa naho bamukemanga agihe yaza gusura Mose mu butayu ariko yaratambye baravuga ati tumenye rwose yuko Imana usenga ari kimwe n'iyacu n'uburyo bwawe bwo gutamba ni nko bwacu ariko ntibumva guriya muntu uza kugira inama Mose w'umunyamahanga ariko baza gusanga nayo n'umutambyi wayobokaga Imana yo mu ijuru umutambyi w'imidiyani ariko kandi akaba atari mu idini y'Abisirayeli atari umu Isirayeli uko niko byaje kugenda no kugiye cya Yesu abantu nka Nikodemo bari abigishwa ba Kristo bibanga batabarizwa mu bigishwa bagaragara ariko Yesu akaba yarabazi ko ari abantu be bamukunda ariko batarajya mu bigishwa Nikodemo yagaragaye mu bigishwa nyuma y'uko Yesu apfuye nibwo yagaragaye na Yosefu w'Arimataya niho baje gufasha mu kumushyingura kandi nyuma yaho bafashije ngo itorero rishyashya rya Gikristo ryari ririmo rivuka Yesu rero igihe cyose azahora afite abandi bantu bamukunda n'Imana izahora ifite abandi bantu bayikunda ariko batari abana natwe mu itorero igihe kimwe tuzakora umukumbi umwe niko Yesu yavuze reka dusabe hari nuko ngo Yesu abarindiye hirya aho bari kugira ngo tutabanduza imico yacu mibi bagira iwacu bakandura birababaje ya reka dusabe Hermani ugira ngo udusengere kandi uzirikane muzehe Matia muzehe Simeo urwaye wakoze accident hanyuma umusabire mwo umvise ko ejo afite na operation izagende neza ya dusengere Mana ishobora byose Mana yera muri uyu mwanya tuje imbere yawe turagushimira iminota tumaze tuvuga ijambo ryawe izina ryawe riragucyubahiro tugushimira ko ukunda abo waremye ku mpande zose kandi uko twese turabigishwa tugukeneye nabyo uduhe kubishaka no kwishyurirwa na Mwuka Wera kugira ngo tugere kuko ku rugero ubushaka kandi mwami irusheho kukubona no gukorera kandi by'umwihariko mwami wa Simeo dore yagize impanuka kure mu baganga bazamubage ejo kugira ngo ari wowe uzakora umurimo kandi bidatinze abasimbuka guhimbaza gushimira ko wahabaye natwe tuvuze impundu byose tumaze iminsi twiga abo wavuze bagakira abo wakozeho bagakira Simeo nawe mukoreye igitangaza mu izina rya Yesu amen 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 murakoze cyane mwese abo twabanye muri iki cyumweru iki nicyo cyigisho cya nyuma giheruka icyumweru ubwo naho ku wa mbere w'isabato muri gahunda z'ibyigisho by'ishuri ryo ku isabato murakoze cyane mugire umugoroba mwiza.